dukora ikiganiro na Nahimana na Gasana bambwira intwari za Parmehutu zaraniye ubwigenge yubo uburyo baririmba ubwigenge bwo muri 59 bwatanzwe muri 62. Impamvu baririmba buriya bwigenge no mu ndirimbo z'abapropagandiste b'Abaparmehutu bitwaga abanyuramatwa, ndetse unakurikiye n'indirimbo z'itorero Irindiro na Simoni Bikindi. Twatsinze ingoma ya cyami na gihara ya cyami na gikoloneze, nimuze twishimire ubwigenge. You understand? Ikibazo ntabwo ari umuzungu. Iyo ngingo yo kuvuga ko hari abantu bamwe bikubiye umutungo abandi cyangwa se uturere, that is racism. If you ask me, that is racism. Ni Robert Mugabe rero turi kuganira ku bijyanye na politike ndetse n'ubuzima bw'igihugu muri rusange, twibanda cyane kuri opposition. Ariko ibyo bibazo mbaza ningusubiza n'unyurwa wongera usubiremo nta kibazo. Ku bijyanye na opposition, ku munsi w'ubwigenge bwa tariki ya 1 z'ukwezi kwa Nyakanga uyu mwaka, ubwo u Rwanda n'ibihugu nk'u Burundi duhuje itariki bizizaga ku nshuro 59 ubwigenge, Ingabire Victoire Umuhoza ukuriye ishyaka Dalpha Umurinzi ndetse na Maître Ntaganda Bernard ukurikiye igice byo nakita igice ukuzi ko nyine hari igice cya Mukabuna nakaba n'icya Maître Ntaganda Bernard pesi mbera kuri icyo ritanditse bandikiye Perezida wa Repubulika. Ni urwandiko bise road map, ariko bavuga ko rugizwe n'amapaje 10 banditse ku itariki 23 ariko barumuritse ku munsi w'ubwigenge. Bava ko bandikiye Perezida wa Repubulika rero bamusaba yuko hari ibiganiro banenga ibintu bitandukanye, wenda kugira ngo twibukire cyangwa se n'abadukurikiye babyumve neza. Bavuga yuko ibibazo u Rwanda rwacimo kuva ku butegetsi bwa cyami na Repubulika zabukurikiye bishingiye cyane ku miyoborere mibi yagiye irangwa no kwimakaza ukwironda no gukumira bamwe mu Banyarwanda. Aya mashyaka avuga yuko kuva u Rwanda rubonye ubwigenge gusimburana ku butegetsi byagiye birangwa no kumena amaraso. Bakavuga ko igihe ari iki cyo gusenya urwo ruziga rwo gusimburana ku butegetsi binyuze mu mvururu. Bavuga rero yuko muri iyo nyandiko yuko ibiganiro bidaheza hagati y'ubuyobozi bw'igihugu, imiryango idaharanira inyungu za politiki n'abanyapolitiki batavuga rumwe n'ubutegetsi byakwiye gufasha igihugu muri byinshi. Aya mashyaka rero avuga yuko ibyo biganiro byakibanda ku kumvikana muri demokarasi iboneye u Rwanda, kubaka igihugu kigendera ku mategeko, gushimangira ubumwe n'ubwiyunge mu Banyarwanda no kwiga uko ubukungu bwasaranganywa muri bose no mu turere twose tw'igihugu ndetse n'ibindi. Hanyuma rero avuga yuko ayo mashyaka nyine uko ari abiri, avuga ko ibuye fatizo ryizeza hazaza heza h'u Rwanda ryaba ibyo biganiro, kandi ko bisaba ubushake bwa politiki bw'ubutegetsi buriho mu Rwanda. Icyo kiracyari ikibazo mu ngingo. Ndi kukubwira ahubwo ibyo content y'ibyo bandikiye Perezida. Kuki subimbwira? Nibyo ngiye gutangiraho ikibazo. Yo nkubaza umuntu udukurikiye atabyumvise yari kubuza kuba lost. Hanyuma ikibazo kiragira kiti ubwabyo inzira yo kumva yuko wakwandikiye Perezida umusaba ibigomba guhinduka ibi byose nakubwiraga, tuyihuje n'izindi nzira amashyaka ya politiki n'abandi batavuga rumwe n'ubutegetsi bakoresha, harimo kujya muri Nyungwe, ibitero bya FRN n'ibindi, harimo ibikorwa bitandukanye murabizi byagiye bibaho by'iterabwoba, gutera amagerenade n'ibindi, bose bakavuga ko batavuga rumwe n'ubutegetsi. Iyo nzira yo kwandikira Perezida ibyo ushaka ko bihinduka n'inzira yo gukora imirwano yo kwica abaturage, ibitero byose nagiye mvuga bitandukaniye hehe mu bijyanye no gutandukanya batavuga rumwe n'ubutegetsi? Bimwe no gukoresha inzira ya demokarasi, ibindi no gukoresha inzira yo muri antikite ya autocrats yo kurwana mu mirwano na demokarasi birimo. Ariko numva n'uburenganzira bwabo kwandikira umukuru w'igihugu bakamugezaho ibyo batekereza. Ariko bimwe mu byo batekereza nabivuze kera cyane. Urugero icyo bavuga ngo breaking a cycle yo guhindura ubutegetsi, yuko ubutegetsi buhinduka ari uko abanje imirwano
cyangwa se kumena amaraso cyangwa se ibindi biryo bidakurikije demokarasi. Nibyo nashingiragaho mvuga yuko ahubwo itegeko nshinga ridakwiye guhinduka, hanyuma abanyarwanda bakabitora ko rikwiye guhinduka bakandusha imbaraga. So no kuvuga ko ibitekerezo byabo ari byo none nibyo bitegetse ubu narabiyobotse. So ariko mu by'ukuri ni uburenganzira bwabo kandi buteganyijwe mu mategeko. Icya kabiri niyo nzira nziza, ni ibintu bisanzwe, ni ibintu ahubwo bya nyabyo muri politics, nibwo buryo. Ikindi cyo gusaba yuko haba inama yo kuganira inzira nyayo ya demokarasi, uze kureba ikiganiro nagiranye na Senator Tito Rutaremara kiyobowe na yitwa nde wa mugabo w'inzobe Gatanazi. Nibyo nabwiraga, ambwira inama zo mu rugwiro biki, ukuntu bashyizeho politike yo kumvikana ya consensus. Kavuga yuko igihe kigeze yuko tuyiganiraho, tutarabyemera. Avuga ati ibyo byo ntekereza ko bikwiye, ibyo biganiro bikongera kuba. So icyo ntabwo ari ibitekerezo bishya bageze, ni ibintu bihari maze igihe mvuga. Mu yandi magambo ubwo muremeranywa ko iyo ngingo y'uko niba bemera ibyo mvuga nta kibazo. Rega ntagiye kwemeranywa n'umuntu se nabyaga. Reka tiriga ntacyo nta shyaka mfite, nta na gahunda yo gushinga ishyaka mfite, nta na gahunda yo gutegeka mfite. Iki ni ibitekerezo byanjye, ntekereza byafashe iki gihugu. Ndiho ndubaka igihugu mu buryo bwanjye. Kw'ibyo se wenda bavuze by'uko u Rwanda nyine rutigeze rugira igihe cya transition cyangwa se cyo guhererekanya ubutegetsi, ntacyo nyine ntacyabaye. Ariko iyo ingaruka zabyo ni izihe? Ariko iyo ni dosiye ikomeye cyane FPR ikwiye gutekerezaho cyane, yuko igihe kimwe u Rwanda rukwiye kugira safe transition. Icyo ni ikintu gikomeye cyane. Umuntu utagitekerezaho ntabwo akunda iki gihugu. N'amateka dushaka kuba dusangiye n'abavandimwe b'Abarundi kugira ngo ejo bundi n'Abagande. Kandi urebe mu bihugu byose hari ubutegetsi bwa gisirikare. Ukuntu bwaje ku butegetsi ni inzira imwe. So iyo ni challenge muri politiki. So ya buri muntu wese akwiye gutekerezaho, n'Abanyarwanda bakwiye gutekerezaho. Ingaruka byagize ku kuba ubutegetsi bwaragiye buhererekanwa mu buryo butanyuze mu mahoro ni izihe? Ariko narazivuze. Ingaruka za mbere se usibye Bizimungu mbwira undi mukuru w'igihugu kiriho. Ubundi mu itegeko nshinga nuko iyo wari umukuru w'igihugu ukarangiza manda zawe ujya muri Sena. Ubuzima bwawe bwose. Ninde se dufite? Ninde dufite? Iri gice ni ikibazo. Ni ukuvuga ko urushije indi mbaraga niwe utegeka. Uretse Kayibanda yavuye hata barabumwatse muri 73. Babandi bitaga ngo hariya n'abakamarade bangahe barimo baruhashye, barimo na Habyarimana. Niba ari 5 camarades de 7 juillet ngira ngo niba ari 5 juillet de 5 juillet. Bakoze coup d'état. Kayibanda yamagaje inama icyo gihe zari zirimo Kayibanda arimo gukora consultation meetings kugira ngo ajye muri manda ya gatatu. Ni gutyo Kayibanda yakuwe ku butegetsi na Habyarimana. Buryo bwa gisirikare coup d'état itaramenye amaraso, ariko nyumiza kuyamena kuko bagiye bica abantu bose bo muri MDR Parmehutu. Bari bashyigikiye Kayibanda n'abandi banyagitaramo. Bamwe bagiye bicirwa za Nyamagumba, aho gereza ya Musanze yari yubatse munsi. Urabona Nyamagumba iri musozi wa Nyamagumba uri haruguru ya gereza. So icyo rero cyari ikibazo. Iyo coup d'état yego ni yamenye amaraso, ariko baje kwica abantu nyuma. Kandi uko byagenda kose ingaruka ku baturage zigomba kuba. Kandi ikindi ikinangaza cyane ni ukuntu MDR Parmehutu ya Kayibanda yananiwe gucyura impunzi zari zarahunze
na Habyarimana yaso kubura ibintu by'impunzi bari hanze nta kintu bibareba. Bya bintu by'impunzi ni ibintu bibi politikari, cyane cyane yari impunzi zifite impamvu. Ibintu by'impunzi ni ibintu bibi mu buryo bwa politiki, ni ibintu udashobora kwizera, ni ibintu bibi cyane. Kandi impunzi rwose sizo zafashe ubutegetsi, sizo zabwatse Habyarimana amaze kumanuka mu ndege. So ibyo rero bituma igihugu kitagira consistency. Ingaruka zirimo nizi: iyo Theo abaye perezida n'urugero, igihe cye kikagera akavaho abizi neza yuko nta yindi option yo gusubira, akavaho hakajyaho Mugabe n'urugero. Ni ukuvuga ko Mugabe yubakira ku byo Theo yagezeho, so umwe yubakira ku byo undi agezeho, igihugu kikaba stable. Ariko nicyo kibazo dufite nyine cy'ubwigenge. Bamwe b'Abanyarwanda bareziza ubwigenge, abandi ntabwo babwemera. Ngambwira ukuntu umuntu nka Mugabe nkanjye ubwigenge, ibyo mwita ubwigenge byaramesheje imahanga, nkabona u Rwanda ruko habayeho liberation, impamvu nkwiye kwizihiza ubwigenge. Cyane n'ikibazo nenda kuza kukubaza, imyaka 59 ntidushaka dufite ingaruka nyinshi mbi z'ubwigenge kurenza nziza. Ariko urumva icyo ni ikibazo cya Afurika, ntabwo ngiye nshaka kugifatanya ikibazo cy'u Rwanda gusa. Ikibazo cy'ubwigenge ni ikibazo cya Afurika, kandi Afurika y'abirabura, Sub-Saharan Africa ifite ikibazo, iritiranya ibintu bibiri. Cyambere, abazungu barakoroneje, batanze ubwigenge, tugira abandi birabura bene wacu b'abakoroni. Bamwe bafata bagenzi babo barabica, abandi babaheza imahanga. So icyo ntabwo ari ikibazo cy'umuzungu, icyo ni ikibazo cy'intege nke zacu Abanyafurika. Aho umwe ajya kuzamuka undi akamukurura ukuguru, aho umwe ashaka kuzamuka ari uko akandagiye ku ijosi ry'undi. Dufashe nk'urugero mu Rwanda niho nzi cyane. Gereka mbanze nkubwira ikintu kimwe, tugomba kwemera intege nke zacu z'Abanyafurika. Imitegekere yo kwirukana Abanyarwanda, Abatutsi mu Rwanda muri 59, kubaheza imahanga, igihe cya Wazito Mbonyumutwa, Dominique Mbonyumutwa. Niba iyo propaganda ya Hutu Power yarabafashaga mu guhirika ubwami bakagera ku butegetsi, ndavuga Parme Hutu, kuki itahagaritse propaganda ahubwo bakunga igihugu bagacyura impunzi? Nicyo ndabukunda icyo kintu kukise izo ntege nke zabo tuzikuraho nk'ahatari amateka yacu mabi, ari intege nke z'abatutegeka, tukabishyira ku kibazo cya independence. No, nicyo ndaga no kubaza ngo kuki dukunda gukombininga, twavuga ngo twigobotoye ubukoroni n'ingoma ya cyami, kuki babishyira hamwe? Nuko ubu abantu nta muntu wabonye ubwigenge atarabuharaniye. Ingoma ya cyami niyo yaharaniye ubwigenge. Urumva niyo mpamvu mu mwami Mutara wa gatatu Rudahigwa tumugira mu ntwari z'u Rwanda. Yes. Barwagasana baharaniye ubwigenge. Donc Parme Hutu ntabwo ifite intwari zaharaniye ubwigenge, ariyo yabubonye, kubera ko ntabwo yaharaniye. Nibaze I challenge, nibashaka tubikorere kuri Skype, dukora ikiganiro na Nahimana na Gasana, bambwira intwari za Parme Hutu zaharaniye ubwigenge. Uburyo baririmba ubwigenge bwo muri 59 bwatanzwe muri 62. Impamvu baririmba buriya bwigenge no mu ndirimbo z'abapropagandiste ba Parme Hutu bitwaga abanyuramatwi, ndetse unakurikiye n'indirimbo z'itorero Irindiro na Simoni Bikindi. Twatsinze ingoma ya cyami ya cyami na gikoloneze, nimuze twishimire ubwigenge. You understand? Ikibazo ntabwo ari umuzungu, ikibazo nuko bahiritse ababuharaniye ari ingoma ya cyami. Donc ntabwo Parme Hutu igeze haranira ubwigenge.
ngenda icyo bavuga baharaniye ni ugukoraho ubwami, aribwo bwaharaniye ubwigenge. aribwo bwaharaniye ubwigenge, kuko ikibazo cyabaye unakirebye neza, ababiligi basanze badashobora kwizera, bagerageza gukorana n'ubwami, biranga kugeza aho ise wa Rudahigwa bamuciriye imahanga. We bamuvuga bamushinja yuko ari litire, atize, ntabwo ashobora kumva amahame y'imiyoborere myiza ya justice iki. Bazana muhungu we s'il vous plaît, araza aravuga ati kuko yari yaranabatijwe n'ibiki, bati yarize, twaramwigisha mu seminari biki, arashobora to understand imitegekere igezweho. Kuko bavugaga yuko iriya absolute monarchy ya Musinga ari we wari urukiko, akaba byose batuye turashaka ubwami bumeze ukuntu. Ariko ikibazo batumvaga ni kimwe, Rudahigwa agerageza gukorana nabo, birananirana, aharanira ubwigenge mu byamwishe. Nubwo abanyamateka bamwe batabivuga, ariko byamwicishije bimwe nuko yari afite imyumvire imwe na ba Lumumba batangiye gukorana contact. Actually abanyaburayi bamaze kugira ikibazo yuko Lumumba mu byo yazize n'ikibazo yari afite ngo ari umukomunisiti, biriya byaje muri intambara yo kurwanya communism, ayigwamo Rudahigwa. Haza undi muhungu mwene aho kucyari, ndakeka ko ari no murumuna Rudahigwa, kuko ntabwo ari muhungu wa Rudahigwa, ko Rudahigwa sinzi niba yarigeze abyara. Uriya batabarije ejo bundi Ndahindurwa aje ababona aracyafite sympathy y'abaturage, ariko bari kuri pressure muri UN no mu mahanga yo gutanga ubwigenge. Batoke turemera tubutange, ariko ntabwo dusiga aba bantu bakiri ku butegetsi. Tugomba guhirika abami kuko baratunanije, twarakora ariko baratunanije, natwe ntabwo tugomba kubasigira igihugu. Nibwo bavuga bagiye mu matwi y'abantu bo mu maseminari barimo bakayibanda, babagiyemo batangije ishyirahamwe rya association yo ngo ya emancipation y'abahutu. Babumvishije yuko bagize Kayibanda ari mu seminari, arahavaza kuyobora kinyamateka, ari kifedita wa kinyamateka, ari mu bagaragu ba Musenyeri Classe. Urumva araza muri ibyo ngibyo, ahageze nibwo binjiye ngo muri iyo emancipation habaye ibintu bisa nk'amatora byo kubeshya. Birimo amashyaka nka Prosoma, Runari, harimo MDR Parmehutu, harimo iki ngo MDR iratsinda, nibwo nuza yagiyemo igitera by'agateganyo, hanyuma nuza Kayibanda wa prime minister, hanyuma aza kuba president nyuma. Baravuga Mbonye umutwe so. Ariko ibyo byose byabaga ahageze, ya mashyaka yarahanganye nabo yose arayacecekesha Kayibanda. Na Mbonye umutwe bamukoreye nawe ibintu bimeze nka kudeta, kuko amatora yabaye adahari kandi nawe yagombaga kwiyamamaza. Kandi ayo matora yari amatora y'inteko, ntabwo ari abanyarwanda bose bagomba guhitamo perezida. Adahari n'umunsi yatanze inteko igomba kwicaraho, ntabwo ariyo yicayeho. Hicaye umunsi Kayibanda yari yateguye aba perezida. Birakomeza ariko bakora amatora bamutora wenyine, manda ebyiri bamutora wenyine. Ariko urumva icyo kibazo ya gatatu, ariko uwamusimbuye nawe yaje nawe igisirikare yitoza kenshi, nawe yajaga agira 99 ari wenyine, kwatora umukandida umwe n'ikijuju. So icyo ni ikibazo. So icyo kibazo kugira ngo gihagarare birasaba ko abanyarwanda tubyumvikanaho. Iyi si intambara ya Mugabe nyine, si intambara ya Ingabire, si intambara ya nyuma. Rero iyo tuvuze ngo ariko ikindi numvise muri ya baruwa yabo
kitari mu bitekerezo navuze ni kimwe ngo ubukungu uburyo bwasaranganywa mu banyarwanda bose no mu turere twose nuri saro turere ibyo biri bizarre nuri se ari yararega ubutegetsi ko hari abo butonesha hari akarere butonesha cyangwa hari abantu bikubiye ubutungo abandi batabufite ibyo biri bizarre cyane biri bizarre by the way gusa muri ibaruwa nyine avuga ko ibyo bikubiye ibyo noneho bigiye kundakaza kandi sigaye nirinda kurakara. That's a stupid idea. Ibindi bari babikoze neza ikindi numvisemo nacyo kidasanzwe ngo kugira ngo twicare nk'abanyarwanda tuganire kuri demokarasi tubereye ngo dufashijwe n'ibihugu by'amahanga nabyumvise neza cyangwa ibihugu by'ibituranyi by'inshuti shaka twebwe ntabwo dushobora tudafite umuhuza twe ntabwo twakumvikana. That is also stupid. Ari gihe ntabwo ni gutyo nari kubikora. Okay, maybe it's not actually it is stupid. Niba hari ubutegetsi butarobanura ni ubutegetsi bwa FPR mbabara gato mbivugeho. Kayumba ni yari general mu Nkotanyi akagenda muri bya bindi byabo bavuga abahutu n'abatutsi Kayumba si umututsi nanuza aragenda Habyarimana bem sumutu actually Kagame ntabwo ari umureresi Kagame ntabwo ari racist ndamukunda kuri icyo gihe is not racist. Rukokoma aragenda na Sebarenza aragenda Rudasingwa aragenda wari SG na Gahima aragenda ubwo si yuvuga ngo izi racist na nyakugendera Karegeye dore si yuri bwo kuvuga ngo izi racist aho is not racist by the way. None se muri baruwa yambari ari yaravuga yuko abatutsi rero aribo bafite inusa ntabwo avuga ubwoko ariko avuga ari abantu ngo bikubiye bande ubutunzi mu gihugu. Okay, I challenge you umuze na Ngabire asobanura abo bantu ni bande. Ngabire is a private citizen ntashaka afite kuko ntabwo ryanditse mu mategeko therefore naryo sibyo. I can sit with Ngabire. He's a friend naramusuye afunze. Mujya muvugana? Uyu nta nomero ye mfite ariko nyibonye nge namuvugana nawe ntanamusura. Nta kibazo mfitanye na Ngabire ku giti cye. Actually buriya mubyeyi nkunda courage. Ariko ibyo bintu ntabwo ari byo. Ibyo bintu ni sibyo. That is racism now. If you ask me, iyo ngingo yo kuvuga ko hari abantu bamwe bikubiye umutungo abandi cyangwa se uturere, that is racism. If you ask me, that is racism. Niba Ngabire yumva na metre n'umunyamategeko metre Ntaganda bumva yuko atari racism, bantumire tuganire twicarane udukoresha ikiganiro turi batatu bansobanurire ni bande bafite umutungo ni gute dasaranganyije yego sije bandikiye ntabwo gende Kagame oya. Ariko icyo kintu jewe nka Mugabe Robert w'umunyarwanda icyo kintu ndacyumva muri racism. Racism urayumva amacakubiri ndayumva aho ngaho. Ubwo n'abandi badukurikiye baza kuduha ibitekerezo vuga icyo nashakaga kuvuga kinakomeye utigeze umereza umwanya wo kuvuga kinakomeye. Independence ya Afrika kugeza n'ubu ngubu ndabyanga cyane iyo bagi ibibazo bafite uyu munsi bakibigereka ku bukoroni. Bemere yuko abantu bagiye bategeka ibihugu byabo kuva ubwigenge bwagera. They messed up bigize abakoroni bamanaginga nabi ibihugu. Izo ngaruka arizo duhura nazo ubu ariko kuzishyira ku bukoroni ntabwo ari byo. People, we should own our problems. Nuza wa munya Côte d'Ivoire
wa muririmbyi Alpha Blondy yaririmbye indirimbo yayise abanzi b'Afurika. Ego ariko si gutya indirimbo yitwa muri iyo ndirimbo niho yavugaga ngo les ennemis de l'Afrique ce sont les Africains. Ariko indirimbo yitwa ariko n'iryo zina les imbéciles. Tout change et tout évolue. Mais cyose kirahinduka kiratera imbere. Tout change, tout évolue. Mais les imbéciles ne changent pas. Mais les imbéciles ne changent pas. Avugamo ibintu byinshi. Abanzi b'Afrika ni Abanyafurika. Umunyafurika niwe wica undi, niwe ugura intwaro zo kurwanya undi Munyafurika. Kongore tire Kongore. Ntabwo ibintu byo harimo na jenoside yakorewe Abatutsi. Ibintu byo gufata ibintu byose tukabireminga ku bukoroni no kugera kuri traffic jam no kugeza ku bibazo by'icyo by'umuntu utariye, ntabwo ari ikibazo cy'abakoroni. Abanyafurika biragayitse cyane kuba twicaye hano dutegereje yuko Uburayi aribwo buzakora inkingo za corona zikaza ndetse n'umuti kudukiza. Tumaze imyaka 59 dufite ubwigenge. Icyo ni ikibazo cyane ngo kubera ko yenda bamanegiza ubwigenge mbere baguhejeje hanze ndayafo ntabwo wemera ubwigenge ngo ibiki. Icyo ni ikindi kibazo wikivanga n'ubwigenge. Tumaze imyaka 58 dufite inganda zitarenze 3 nani sinzi niba tunazifite zikora imiti ibinini painkillers ntabwo dushobora gukora igikwasi. We blame that ko bakoroni. No, it's our mistake, it's our problem. And it's a problem of leadership. Ku bijyanye n'ubutegetsi bwa Afurika dusoza ikiganiro wakomozaho gatoya icyo ndagiye kizakugarure kuko mfite umushinya cyane w'abantu birirwa babremiga abakoroni. Kijyanye n'ibyo wamakanye gato Robert Mugabe, kijyanye n'ibyo ngibyo cy'intwaro Afurika ifite cyangwa se igura cy'igihugu asanga era kugezemo dore se rizo kurwanya nde uzi Amerika intwaro ikora amanywa n'ijoro ikanazicura. Ntabwo ari zo kurwanya Abanyamerika bajya kuzigeragereza muri Iraq no muri Afghanistan. Twebwe turagura ibihugu bya Afurika biragura intwaro zo kurwanya Abanyafurika bagenzi babo kuko batumva kimwe muri politiki. Imitwe y'intwaro yitwaje intwaro yabaye n'igihugu. Yes, that's a problem. Why do you fight your own people? Talk to them, discuss to them, mwicarane mwumvikane igihugu ukurikire ubuyoborwe. Ntabwo sinuza yakamejeje perezida wa South Sudan witwa uriya general uri ukorana na Nusa Bashir Salva Kiir yakamejeje ngo umwanzi w'igihugu wa mbere ngo ni Riek Machar. Ubu se si vice president ubu gifite vice president batanu nibatigetse nibashaka bari 10 ariko bari 6. Ibyo ngibyo nuko iyo na regiment ya transition izabageza mu matora. Ariko kuki iyo byibuze iyo initiative irahari. Why would you buy guns to fight abantu bagezeho mu gihugu cyawe musangiye igihugu kuko mutumva kimwe bya politiki? It doesn't make any sense. So Robereka ngushimire ngira ngo badukurikiye no bafite ibitekerezo n'inyunganizi baza kuduha na challenges. Reka ngushimire ku mwanya. Ubushize nakubwiye ngo nanga abantu banduka ariko ngo nibashaka abanduke kuko ndiyo biriho birabafasha. Ngo ni therapy muri psychology hari psychologist babimbwiye, so let them express their feelings. Ndagushimira ku mwanya waduhaye ku bitekerezo badusangije n'abandi baratubwira uko babyumva radio inyunganizi. Robert Mugabe aburenganzira ko nushaka kumutuka nta kibazo nta kintu byantwara nabo byambuze. Ibihe byiza n'abadukurikiye bakurikiye namwe ndabashimiye. Ibiganiro byacu byo nakagaruka naho butaha. Thank you.